ndabasuhuje mbifurije kugira ibihe byiza kuri mwe mudema gukurikira gahunda z'ibiganiro dukomeza kugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Intambara mu burasirazuba bwa Kongo yongeye kuba izyabura gica hagati y'imitwe iri guhangana, haba umutwe witwaje intwaro w'inyeshyamba wa M23 ndetse na leta ya Kinshasa n'izindi nyeshyamba zose zikomeza kugenda zirwana mu burasirazuba bwa Kongo. Hari gukorwamo ibyaha by'inyoka muntu, harimo abantu bakomeza kugenda bapfira mu bitero bikomeza kugenda bigabwa, nubwo hari kuba intambara igamije kuba yagarura amahoro nkuko bikomeza kugenda bigaragazwa umunsi ku munsi n'abarwana iyi ntambara babarizwa mu mutwe w'inyeshyamba witwaje intwaro wa M23. Barakomeza kugenda barwana bagaragaza ko bari guharanira uburenganzira bwa bamwe mu bambuwe ibyabo mu burasirazuba bwa Kongo. Nubwo kandi barwana bavuga ko bari kurwanira amahoro n'uburenganzira bwabo, ntabwo bikuyeho ko ibitero bari kugaba biri guhitana abaturage b'inzira karengane. Ahangaha harimo ikosa rikomeye cyane, twibuke neza, ahangaha harimo icyaha cy'iyoka muntu cyo kuba wakica umusefire mu ntambara. Ni icyaha gihanirwa cyane. Mu gihe muri Kongo hakomeje kugenda hagaragazwa ibitero bikomeje kugenda bigabwa, haba ibiri kugabwa na drone ndetse n'ibifaru bikomeye cyane, birakomeza kugenda biburizamo ibitero bindi by'abaturage bagakomeza kugenda banapfira muri izi ntambara zikomeje kugenda zigabwa n'imitwe yitwaje intwaro ikomeza kugenda ibarizwa mu burasirazuba bwa Kongo. Haracyarimo ikibazo gikomeye cyane ku mpande y'imitwe ihanganye, haba umutwe w'inyeshyamba za M23 ndetse na leta ya Kinshasa FDLR na N.B. Harakomeza kugenda hagaragazwamo ibibazo bikomeye cyane hagati y'izi nyeshyamba ziri kurwana zitwaje intwaro zikomeza kugenda zigaragara mu mashyamba yo muri Kongo. Nubwo hari intambara ziri gukorwa, ntabwo twakwirengagiza ko mu by'ukuri hari n'abaturage bakomeje kugenda babirenganiramo. Ibi kandi bikaba n'icyaha gikomeye cyane gikomeje kugenda gikorwa hagati y'inyeshyamba n'imitwe ikomeje kugenda irwana. Byumvikana neza ko igihe intambara izahagarara hazagaragara ibyaha by'iyoka muntu bikomeye cyane. Bamwe mu bajenerali bakomeye cyane bazafungwa ubuziraherezo, abandi mu by'ukuri bazaburirwa irengero. Gusa kuri uyu munsi ndagira ngo turebe ese ibitero byakomeje kugenda bigabwa muri za Ruriba, Masisi n'ahandi hatandukanye nkuko byakomeje kugenda bigaragazwa muri iki gitondo cya tariki 23 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Hakomeje kugenda hagabwa ibitero bya drone ndetse kandi hakumvikana ko nubwo ibitero bikomeje kugenda bigabwa birakomeza kugenda biterwa by'umwihariko na leta ya Kinshasa ikomeje kugenda igaba ibitero igamije kuba yasenya aho iyi nyeshyamba zitwaje intwaro za M23 zikambitse hose mu buryo bwo kuba bazambura ibice byakomeje kugenda bifatwa n'izi nyeshyamba. Gusa nkuko bikomeje kugenda bigaragazwa M23 yo yakataje yamaramaje iravuga ko itari kuri bice yafashe, ariko kandi ibingibi byo kumaramaza kwa M23 ni nabyo biri gutuma leta ya Kinshasa ikomeje kugenda igaba ibitero biri gukorwa na drone zirimo kurasa zidafite abantu. Nyuma y'ibi bitero bikomeje kugenda bigabwa birakomeza kugenda bihushijwamo bamwe mu basirikare bakomeye cyane b'inyeshyamba za M23. Nubwo bamwe mu basirikare bakomeje kugenda bahushwa, ariko kandi bagakomeza kugenda bagaragaza ko badashaka kugaba ibitero. Nyuma y'amahoro yakomeje kugenda asinwa muri Washington DC, harakomeza kugenda hagaragazwa ko M23 kwihangana kwayo kwatangiye kujya nko kujya mu marembera, bitewe nuko bikomeje kugira byumvikana ko leta ya Kinshasa iri kwica amasezerano yasinywe hagati y'inyeshyamba zitwaje intwaro M23 ndetse na leta ya Kinshasa. Nyuma y'amasezerano yasinywe agamije kuzana amahoro muri Kongo ndetse no kudahungabanya cyangwa se guhutaza umutekano wa bamwe mu baturage no kuba bateshwa ibyabo mahoro, harakomeza kugenda humvikana ko ibitero bya drone bikomeje kugera bikorwa byose kandi bikaba biri gukorwa na leta ya Kinshasa. M23 kwihangana kwayo kwatangiye kwinanira bitewe nuko ikomeje kugenda iteguza ibitero karundura. Gusa nkuko byakomeje kugenda bigaragazwa muri za Ruriba na Masisi na Warikare, hakomeje kugenda hagaragazwa ibitero byakomeje kugenda bikorwa n'ibibunda biremereye cyane, ariko kandi leta ya Kinshasa yo igakomeza kugenda igwanisha drone. Izi drone kandi zirakomeza kugenda zirasa zitareba, ari nabwo hakomeje kugenda kurerwamo ibyaha bikomeye cyane, harimo ibyaha by'oka muntu byo kuba bakica abasefire mu ntambara. Ibi kandi byose biraza kuba byakoma mu nkokora cyangwa se bize kuba byazura kari murore bitewe na drone zakomeje kugenda zigaba ibitero. Izi drone kandi nyuma yo kugaba ibitero haza no gupfiramo intumwa y'amahoro ya ONU. Ahangaha haracyarimo ikibazo gikomeye cyane hagati y'inyeshyamba zitwaje intwaro M23 na leta ya Kinshasa n'indi mitwe yose ishamikiye kuri leta ya Kinshasa. Ariko kandi nubwo ibitero
ibitero bikomeje kugenda bigabwa na leta Kinshasa yo irakomeza kugenda igaragaza ko atariyo iri kugira uruhari mu bitero bikomeje kugenda bikorwa na drone. Izi drone kandi zirakomeza kugenda zirasa, ari naho havuye ikosa rikomeye cyane kugeza kuri aka kanya hagati y'inyeshyamba ndetse na leta Kinshasa. Hakomeje kugenda hagaragazwa ikibazo gikomeye cyane basa nk'abafitanye n'umuryango wa ONU, bitewe nuko intumwa yabo yiciwe mu bitero byagabwe na drone. Ariko kandi ntabwo twakwirengagiza n'ibindi bitero byakomeje kugenda bikorwa bikaba byahitana bamwe mu bayobozi ba M23 nkuko byakomeje kugenda bitangazwa n'umuvugizi mukuru wa M23. Yakomeje kugenda agaragaza ko ibitero bikomeje kugenda bigabwa na leta Kinshasa, nubwo leta Kinshasa yo ikomeje kugenda ivuga ko atariyo iri kugaba ibitero by'isi drone. Ntabwo twakwirengagiza igitero cya drone cyagabwe kikaba cyarahitanye umwe mu basirikare bakomeye cyane bizinyeshyamba zitwaje intwaro M23, bwana w'ingoma wiciye mu bitero byakomeje kugenda bigabwa. Nubwo M23 itaratangaza neza ihamye ko bwana w'ingoma yaba yitabye Imana cyangwa se yitabye Imana, hano haracyarimo ikibazo gikomeye cyane. Leta Kinshasa irakomeza kugenda ishinja M23 mu kuba barimo gutangaza amakuru y'ibihuha. Ni bimwe mu bigize ibyaha by'intambara. Gutangaza ko umwe mu basirikare barwanaga urugamba baswi bitabye Imana bariho ni icyaha gikomeye cyane gisa nk'icyo kujijisha ikoranabuhanga. Angaha M23 haramutse hagaragajwe ko uwitwa bwana w'ingoma atigeze yicirwa mu bitero bya drone, icyaha cy'uko M23 iri gushinjwa kugaba ibitero bya drone bikomeje kugenda byica inzirakarengane z'abaturage nyuma y'uko M23 yo ikomeza kugenda ibihakana. Angaha harumvikana ikosa rikomeye cyane M23 yabikoze yazicuza ubuzima bwayo bwose, nukuba yaratangaje urupfu rw'ibihuha rugaragaza ko umwe mu basirikare bakomeye cyane bwana w'ingoma uzwi nk'umushyushya rugamba by'umwihariko ukomeza kugenda ugaragara mu kurwana n'abacancuro bakomeza kugenda bagaragazwa muri Kongo. Byumvikana neza ko haramutse hagaragaye ko uyu bwana w'ingoma ari muzima byaba ari ikibazo gikomeye cyane. Izi nyeshyamba M23 byaba bizirangiriyeho burundu, bitewe nuko baba bashinjwa neza 100% ibitero bikomeje kugenda bigabwa bikozwe na drone. Izi drone kandi zigakomeza kugenda zirasa zitareba, ni drone zikomeza kugenda zirasa ibisasu biremereye cyane, ariko kandi zikarasa zidatwawe n'abantu. Byumvikana ko zirimo gukoreshwa n'ikoranabuhanga. Drone zabaye drone. Muri za Rubaya na za Masisi harakomeza kugenda hagaragazwa ko abaturage barakomeza kugenda bicwa ubutitsa bitewe n'ibitero bya drone bikomeje kugenda bigabwa. Ariko kandi ntabwo twakwirengagiza ko nubwo izi drone zikomeje kugenda zigaba ibitero, drone ziraza kuba zarasa zikurikije amerekezo yaho abasirikare ba leta Kinshasa ndetse n'imitwe ya FDLR aho yabikambitse hose. Izi drone niho ziri buze kuba zarasa. Ntabwo bikuyeho ko nubwo izi nyeshyamba zakambitse mu mashyamba impande n'impande haturiye abaturage nibaza kuba barasize inyeshyamba baraza kuba bagirwaho ingaruka z'ibisasu bikomeje kugenda bitaruka bigasa nk'ibirengera, ariko kandi bikanica abaturage. Ahangaha niho hari kuva ikibazo gikomeye cyane, ariho hari gukorerwa ibyaha byo kamuntu bikomeje kugenda bikorerwa mu ntambara yo muri Kongo ikomeje kugenda ihitana ubuzima bw'abaturage batari kurwana intambara, ariko kandi bagakomeza kugenda bagwa mu bitero byakomeje kugenda bigabwa n'abasirikare bari kurwana ku mpande ndetse no ku nyungu ku giti cyabo. Ariko kandi nkuko byakomeje kugenda bitangazwa, ibyaha bikomeje kugenda bikorerwa mu burasirazuba bwa Kongo biraremereye cyane. Hagati y'inyeshyamba na leta Kinshasa habuze mu by'ukuri uwagaragara cyangwa se uwashinjwa 100% ko ari we waba uri gugaba ibitero bya drone bikomeje kugenda byica abasirikare bakomeye cyane, ndetse akaba ari naho havuye ikibazo gikomeye cyane cyo kuba intumwa yatumwe n'umuryango wa ONU yariciwe mu bitero bya drone byakomeje kugenda bigabwa. Kugeza maginga ya nubwo hataremezwa 100% ese yaba ari umutwe wa M23 cyangwa se leta Kinshasa, abarwanyi baturutse Bujumbura baba bari kugaba ibitero bya drone bikomeje kugera bihitana ubuzima bw'abatari bake umunsi ku munsi. Gusa reka twibaze ikibazo kimwe gusa kiri buze kuba cyatanga igisubizo ku byakomeje kugenda bigaragazwa. Nubwo M23
M23 ikomeje kugenda ishinjwa ko ariyo ikomeje kugenda igaba ibitero bya drone, ariko kandi agakomeza kugenda hagaragara ko M23 nayo iri guhindukira ikaba yashinja leta Kinshasa gukora ibitero bya drone bikomeje kugenda bigabwa mu bice M23 ikambitsemo, hakaba ari naho hakomeje kugenda hakorerwa ibyaha nkuko bikomeza kugenda bitangazwa. Amakuru atizewe ijana ku ijana akomeza kugenda atangazwa ko Bwana Wiringoma yitabye Imana, ndetse hakaba haratangajwe n'amakuru yuko yaba yarashyinguwe, ariko kandi igituro cye kugeza kuri aka kanya kikaba kitarigera kugaragazwa.